Mwarimu Albert TV official. Namwitaga gakecuru abantu batomana ngore wa disi gakecuru yatsinze. Ubagaza karivanze nkuragiye we mu gisata hari haruguru uyigarura mu muhanda neza rwose neza ko umwe. Oya, Yesuwe. Sawara ramenye imodoka se? Nani nziko na dishe Yesuwe naje ndi kuvuga ati cyo nzi cyo nagaribwemere. Oya kandi uwo rwose yikoze neza. Yego gutakuye kuri borodi. Ntuwanyuzo se magazara hino. Oya njene nabanje kugira ngo kuko be bari kuvuga ngo se ngo uguri kugenda ute. Nyene bose bavuga ngo iki? Kugenda neza bakantera ubwo ngo ubwo kunyica. Imana ishimwe. Gatete. Kuno hari haruguru nyifunze. The manager rwose byako arageze bihagi. Harya ubu ngubu badukurikira. The manager arize nka kanda. The manager nayize iminsi ine itatu. Oya bwa. Ariko na mbere nene narayize iminsi. Uteranye inshuro zose. Neranyije inshuro zose ni iminsi irindwi. Niyo nayize. Arageze mu by'ukuri. Harya ubushize watsinzwe n'iki? Usize natsindiwe kuri kugaragaza ibyatumye umuntu atsindwa kugira ngo n'abadukurikiye bamenye ibyo bakosora. Ubushize ntabwo nari narize neza. Umetirize numve nyine mfite icyizere muri njye. Ufashe ferira ntiwafata ambulance. Imodoka ibiranze. Ibiranze imanye turi muri zebra cross. Inzimanye ngerageje no kwegera imbere rongera iranze imanye. Abarambwiye ngo ninsubire inyuma. Ubwa mbere ubwo. Ubu ngubu ubwo nahageze iranze imanye. Kubanyamaguru ariko nese nihutira kuhita ncana vuba vuba mita ncana vuba vuba mita nkomeza ndatsimbura ndakomeza kumanuka ikintu cyabemeje nuko namanutse nkareka abanyamaguru bakambuka hari harego bambukanye batsinga nabiretse nabaretse ndabategereza bose barambuka ubundi mbona gutsimbura ncana kinyoteri ndakata nza hano ku kibuga abantu bavuga ko ibizamisa bikomeye birakomeye. Oya nago bikomeye wize neza. Hari abantu bafite imyumvire y'uko permis mu Rwanda igoye. Oya wize neza. Tubahaye inama yo kwiga neza. Gushyiramo umwete bakiga. Ubuse numva umeze ute? Wavaga Kibagabaga ukaza kwiga hano. Kwiga ntabwo byari bikugoye. Byarangoye cyane najyaga nasibaguzwa kubera nyine ibibazo byo kwirwa nteganega n'amatike. Nuza akabazo k'amatsiko kuva Kibagabaga ukagera none bavyaje bategeshaga ngaha. Nategeshaga icyatanu ubwo gusubirayo ni 500 byose hamwe ni 2000 ibihumbi 2000 njye nigishije mukuru wawe wowe ntitwari tuziranye tumaranye igihe kandi namwigishije neza wasanze ngira igitsure n'akana oya ni byiza ariko wabifashe ute ni byiza nageze aho ndamenyera nkajya numva kuri kubimbwira kubera kuri kubibona nyine ko nta bumenyi ndamenya bwisumbuye nkajya mbyumva nyine ko abanyeshuri bantinye numva birambabaje nyine abanyeshuri bantinye se wababwira iki oya niba gutinye mvuga yuko jyewe ncuruza insinzi cyane sibyo muze kwa mwarimu Albert kuko iyo nta poste nzu watsinze abambaza bati byagenze se ntawe wakoresha ku kizamini mugenzi warasigaye kandi inshuro ya gatanu akoze kandi azi imodoka nubwo rero ahubwo jyewe inama nakwitangira nanjye ku ruhande rwanjye nka mwarimu ubumenyi ni ingenzi no kuba tayari mu kizamini hariya wageze ruguru iriya ko naje gucunga ku muhanda hariya mba nitegereza mba nzenguruka nigendagendera we yahageze agendera muri vitansi ya mbere uko ni ukuri ko ibyo yambwiye ngo bamushyirishe ku ruhande bati mu by'ukuri imodoka igira vitansi imwe abari iyi ndimi ubwo ribari bayikosa wenda ryababarirwa bati haguruka imodoka irazima bati vitensi ntuhindura vitensi uzimije imodoka ibyaha biba byinshi njye nkirengaza nawe atashye yigaya rero avuga ati mu by'ukuri ko nzi imodoka ku cyo ngeze ku kizamini mbyica nkareba uburyo mbyishemo rero ni ukuvuga ngo hari ibintu bibiri hari ukugira ubumenyi hakaba no guporogarama mu mutwe ugasetingamo ko ikizamini ugomba kugikane kubera icyo wabona ahantu hagendeka wahindura vitensi ntuyihinde akabazo k'amatsiko wowe wageze wari umaze gukoresha vitensi zingahe ngira nkoreshe nazamuse nkirenga zebra cross numva rimwe isa nkaho iri gukomera cyane mpita nshyira muri kabiri ndatsimbura ndakomeza njye imbere ngiye gukata
nakomereje muri kabiri ndumva nongeye guhindura nyuma ndi kumanuka ningo nashize kuko muhanda bagutejeje muri vanze ntori ko kuko ne uhagaze se muri na muhanda ko iruhande ari umurongo udacagaguye iyo baza kukubwira bati bagutungura bati kata wari kwibuka kumenya ko umurongo hari cyangwa ari guhitukata ukuntu byari bimeze mwari ntago sizi bari ari gupfa kubyibuka warufite ubwoba se nayo mbufite ariko nyine nakomeza nkava ati nkabasubirishamo kuko kugira ngo nyine ntaza kubyibagira nabasubirishagamo nkababwira ati mumbwiye ngo tugende gutya ragutya nkabashuwa ko byose ndi kubyumva neza nkabifotora mu mutwe uko ngiye kubikora ubundi nkahita mbikora niko byagenze ariko ntago mbizi ukuntu byari kugera niba nari kubyibuka dusoza nibariza iki kibazo nyaba dukurikira mu gihe umaze ubwo muri make koze bizamini inshuro ebyiri sibyo ariko se nubwo ukoze inshuro ebyiri ubu ngubu umuntu waba utekereza ko perime igoye akaba avuga ati ngize n'icyo ntanga bikava mu nzira byamfasha tumuhe namake ese urabona byasaba yuko haba abantu bafite imyumvire yuko rwose batekereza uko cyangwa bakora ikizamini bakagitsinda oya bakora ikizamini bakagitsinda ibyo byo hoye abapolisi si beza ni beza cyane abapolisi ni beza nge na kintu nabagaye kuki ku Rwanda rero usanga hari abantu bavanga ibizamini birakomeye ngo ibiki nge ntabwo mba mu murongo w'abemera ibyo nubwo wenda nshobora kudahuza wenda n'abankurikira bamwe ariko ndeba ku ishusho y'ibikoresho hari umuntu ugeze kuvuga ngo yateri vance zirenze imwe oya bose mwitete ntimamuganira hari uko mwabikoze bose bavugaga ngo ni rivance imwe rivance imwe nanjye n'ebyiri mitamanuka nyine kwa kugira ngo ntabwo ari ebyiri wakoze nakoze akambere kari ka kandi muri wa muhanda baronje baranza amano ngenda ndi muri nuza muri rivance naese nigarukira wowe umaze yakoze rivance iyo nabonye yari yo guhindura igisate ndumwe mwita babanyeshuri bacu byahogoje byita kwimura igisate wavuyemo muri wa muhanda wo hirya ukaza ukaringaniza urutugu n'umurongo ugakata ibumoso ukareba nuro televizori y'uburyo kumbe wakomereje ukora iki bahise banambwira ngo nongere nsubire muri wa muhanda nusubiyemo nsa nkuje muri rivance nyine ndongera ndasubira gusa muri rusange se ukurikije ibyo wize n'ibyo wakoze ntacyo hakorwa byinshi oya ntabwo ari byinshi ubu ni ubuhamya rero abadukurikiye bw'ubu amaze gutsinda ntabwo ikizamini kigoye ntibisaba ruswa nta nubwo abapolisi ari inyamaswa ngo wenda barakoresha badafite intego y'uko abanyeshuri batsinda hashobora kubaho ikosa ridakomeye rikababarirwa intego dushimira na polisi y'u Rwanda ko ibi bintu biri ku murongo rwose serivisi muha abanyarwanda ni nziza n'utsinzwe ajye yihangana agaruke ubwo niko biba byaramutse kugenda uyu mwana w'umukobwa byo koko ubushize ntabwo akoze akamiritse cyane wabonaga ariko harimo n'ubwoko gufata feri yonyine nta mburiyaje kiba ari igihunga uba wagize ubwoba ntabwo kuko ntusanzwe ufata feri udakandagira mburiyaje ariko muri sirikirasiyo twakoranye byabonekaga yuko usigaye utwara neza ariko ubona ko mba sirikirasiyo ndende n'abankurikiye bajya bazibona hari hantu tugendana hatuma umunyeshuri asa nk'ukamirika ntabwo abanyeshuri benshi ubundi banyura imbere bavuye mu bindi bice ntazi nsanga batazi gutwara buriya nkunda gupimira abanyeshuri kuri sirikirasiyo iyo nkuvanye nka Nyabugogo nkuzanya nkagucisha ku Kinyoni nkagucisha kuri Ruranka kugeza uburyo ufite kiribure mu muhanda n'uburyo wangaje vitesi binyereka yuko uzi imodoka naho wabyica none ubutaha uzabikora reka dushimire abadukurikira kandi Felicitasiyo usanze Jeanne mukuru wawe rwose aguserebuze washyizemo umuhate uriga neza rwose akujyanana kugure nk'inkoko ndabizi nawe akunda guserebura kandi n'abagukurikira bakubona bakuzi ubaye umustari ubura umushoferi ngiye kugushyira ku rubuga nafunguye ruhuriraho bagenzi bawe rwose nigishije mu kanya urabo babwira uti nanjye umushoferi mushya naje cyao cyao mukomere abadukurikira ukomeze kugira ibihe byiza.